nibo yahaye aho bahumba uko Imana yari yumvisha amarira arira ari kumwe na Bowazi muve ku giti hari Imana ihindura ibyanze guhinduka ikagira ikikora bakamenya ko senzita itatu twaje gusenga ifite imbaraga ikagira ubushobozi bwo kukurinda ku biciro by'umuka wanisize biranga ndi kubona ariko hari icyo data yakora nari makunziye mumvigira ngo amen ikubitira abakobanyi iyitaje igira icyo yohereza ntabwo ubu mukeneye imana gusa mukeneye n'imirimo ya ko yerekanirwa kuri mwe imana yirahari ariko igira icyo yohereza kandi kikugeza abantu basize umuhira ubaregukaneho ijambo ubaregukane n'icyo yakoze bamenye kufite imana ivuga bikaba yategeka bigakora abumva bishoboka bavuge ngo amen murakoze imana ibambeho umugisha abantu bahaze igisuzuguriro bambwirira imana ngo duhaze igisuzuguriro abantu bagihaze abantu kitakiryohera abantu kitakiryohera batereta imana igira ikigo ndavuga imana yabantumyeho ngo mu masengesho y'iminsi itatu izi migani bamaze iminsi babacira izayo bamaze iminsi bakuvuga ngo uzapfa udahetse ngo uzapfa utakiyubakije ngo uzapfa udakijijwe ngo uri icyomanzi ngo uri marayi ariko imana yarumvise ibatuma nk'aya masengesho kugira ngo ibakubitire umukora yitonde imukubitishije imirimo y'abakora mwarimu mvugira ngo amen kanange mvuge nitonze mwarimu mvugira ngo amen niki cyashoboye bene se wa Yozefu ni imirimo imana yari mukoreye ubundi bari bamwanjamye bavuze ngo izi nzozi tuzaziburizamo muve ku giti hari imana usenga igakora imirimo ibyo muri kuvangavanga ngo aho ibishakiye ngo birashoboka hari ngo n'ubutari ubu bwarakeye umva data wa twese uko avugana nawe ashobora kuguha icyo ukinga abantu mu maso amaso yabo yabona iyo mirimo imana yagukore bagahindura bakavuga ko ufite imana uyu munsi nicyo yabararikiye rero murarangwa n'iki imirimo y'imana niho muri ariko haleluya ibice 19 murongo wa 24 inyandishira ukuboko he ariko ntigire kandi iri imbere y'iki bukira itari kandi ibiryo biha 25 kubita umukobanyi kandi abaswa baziga kwitonda bamenye kufite imana yo kabyara kubishoboye mwamvugira ngo amen ijambo rivuga ngo iciro ry'umugani ni ijambo abantu bakwiye kuvugira ku muntu wakoze ikindi gihe kirekire ariko ntagire icyo avanamo iyo uhinze cyane kamera iwacu mwihangane murebe abibagiwe ijambo rya mbere ariko harero kambibutse imana ikurinde kuba ikiro ry'umugati ijambo rya kabiri mwitangire imana iguha ko gukinga abantu umujijo kugira ngo bareke kugukiraho imigati murakoze cyane ijambo rya gatatu igukubitira umukobanyi yitonde amenye ko na nyina wundi yabyara iki agahu intego y'iki giterane ariko haleluya mubiteka kubisa abamediyani baragwa babura uko begura umutwe ariko yeho bikwegukana umutwe icyo nshatse kuvuga iyo utwaye moto igihe kirekire twakomeza ariko abantu bakabona ntugira na sumbirigi su ntabwo mvuze mbirigi ahubwo mvuze su bakuciraho imigani ngo saba afite moto saba atayifite bose
pastori igihe kirekire ntugiraga kote nk'aka kanya baguciraho imegani ngo sabasenge sabatarasenge bose ngiryo yajyanyemo n'iryo gifite iyo mpamvu nazanyogaje ndanga ko munciraho imegani shobora kubona atari rishya ariko nge ndumva ifiyeri ryanjye kandi si ngombwa kubyumva mfa kuba ndi kubyumva iyo ugiye mu masengesho igihe kirekire kuwa mbere ukajya kumuhe kuwa kabiri ukitera hariya hakurya kibagaba kuwa gatatu ukabirinda ukagakinsha kuwa kane ukajya mu cyaha kuwa gatanu ukaza seje kuwa gatandatu ukajya hakurya igihe ku cyumweru ukajya mu misa kuwa mbere ukongera ukaboneza bakabona ariyo n'eshanje nta kintu gihinduka baguciraho umugabo ngo sabagenda sabatagenda bose pu wanyemerera nkabaganiriza gato mfite icyo umwami yanshize ku mutwe akurinde kuba ikintu gihe iyo uguze vazerine ukagura gereserine ukagura amavuta y'ubwoko bwose ugatuma n'ikampara ukisiga ugatukura ugahisha ukaba nk'ikinyomoro cyahuye n'izuba ryo kwa karindwi ariko cyari cyeze ukipudera ukagura amavuta y'ubwoko bwose maze ntusha bakugira ikiro ry'imigani sabisize sinatwe tutagize uti tutise ne mu bantu ne mushozi mwanyemera nkabaganiza muranyemerera mumvugire ngo imana idukureho kuba iciro ry'imiga kandi twaragize ute twarase tukaba dufashe n'ayitatu tukayirangiza urakoze mwana iyo ushatse ugashaka umudamu mu kwa mbere ukabona ntubona kandi mu kwa kabiri mu kwa gatatu umwaka ugashyira ibiri itatu ine nibyo mvuga bya buraha imana yamuhaye ko gukinga abantu igifaransa kirakama bamuvugaga bose baravuga bati muhumure nawe aragahetse ugeraga igihe wanyura imbere y'abantu wajya uriya yarashatse ngo ni mukande ngo ni muka petero nzukira mundebe mwana mundebe mufore uko nenda kuva saba ashatse saba atarashatse bose iyo utuye i Kigali ukazanyamagaza ukaza watebeje ukabirinda ukabagera nk'aho ugasubira iwanyu ukavuga uti haleluya bati yahinduye ururimi koko yabaye umunyamujyi piyesa simwe bati ngo yabaye umusirimu bakagusura bagasanga uracyakodesha mu gacambure basubira iwabo bakavuga ngo wasuye umunyakigali ngo basabimutse sabatarimutse ngo bose ni bamwe ari icyo data yantumye ashaka gukorera muri aya masengesho mwamumpera icyubahiro mwokabyara ni ugukuraho igituma baguciraho imigani akabereka ko utandukanye na ko wasenze imana ivuga bikaba yategeka bigakora bagaceceka akagukubitira umukobanyi abaswa bakitonda bakavuga ngo mumwitonde afite imana ivuga bikaba yategeka bigakora iyo umuntu ari muri kirisito yesu aba abaye icyaremwe gishya ibya kera biba bishize mwamukomera mu mashyi ko afite umugambi mwiza urakoze mwa ushimwe ushyirwe hejuru nzi umuntu wagiye mu Kigarama ageze ino ruguru ayoberwa ku rusengero abwira umwana wo muri karitsiye ati ndangira ku rusengero nanjye nzagusengera uje mu ijoro umwana aramubwira ati se pasitori uyoboye ku rusengero mu ijoro niho uzanye abamuciye umugongo pasitori aravuga ati kanitabaza agatelefone
nitabaze bano ba telefone aravuga taro nahayobewe kandi abo mbajije bari kunshiraho umugambi muhandangire neza batitambika ku gahanda ntubaze uti utiha rubanda bataguha urw'amenyo uhayobewe uri pasito arabimiranye aravunika ahamenya atabajije yanze kubiciro ry'umugambi Nzo muntu waririmbye ngo kavukire Fata ibyawe Ugira uti Abimukira bagize uti Uzi kuvukira mwiri dini sajira migashinguha Ikavigikodi kavairi ya hakujya makabyara sheri ukiri muvuga haleluya uti kuko umwami imana zantabara abakusanzemo bakuzura umwuka weho ntanare ntana u Hana tudu siwa kabuchira na wakakwere kwa Babu gati uti mungiri cho mwoyi Hakaza wa shumba waka shumba Hakaza wade haka jira Kwa hayo mwuzi Utari wa amenya kufuga ngo mana ini mi Wawirumu nungo mtukito ndere tukwari jeze mwache Haka kugira ngo fata Haka niroga chanachi Sawa jeze mw nabo bameze data yakundumye ariko haleluya amen ntabwo ndi kubumva haleluya amen muri vyo ipyo haleluya amen mwakwihangana mukansubiza haleluya amen niro mwicaranye ngo imana ikureho ikintu gituma bakubona na bibiliya bagacamiga Shimwa shimwa hejuru Amen Imani irabishoboye Ndabibutsa ko twaje gusenga ariko haleluya Amen Iyi minsi itatu muyifata ariko haleluya Amen Ntabwo muri gushaka Imana gusa ahubwo murashaka no kwimirimo y'Imana yerekanirwa kuri we imana irahari ntaho yagiye ahubwo twayibwirwa n'ibyikoze ariko imashini idoda ntikomera nk'ibyo yadoze ujya ariko haleluya ishobora kuba nshya ariko umudozi yadoda ikadoda ariko umudozi akomezwa n'ibyo yadoze aya wasenze ariko haleluya yatanga agaciro bitewe n'icyo ukuyemo aya masengeri naho imana irahari Niba hari abaje gushaka Imana irahari ntaho yagiye irahari dukeneye imirimo Gideyoni asenga marayika reka babwire marayika yararirindutse amusanga ari gusekura ingano aramubwira turi aho mugabo ukuntu Gideyoni ati wimbesha ntabwo nyiheruka marayika turi umunyimbaga Gideyoni ati ntazo mbona nagize imbaraga mpishingano marayika ati uwiteka ari kumwe na Gideyoni ati ntabwo ubwo buhanuzi umpanuriye buri kumfata baradukubise baratunesheje iyo duhinze baragiramo batugize iciro ry'imigani ngo shari gashari ngo iyo mana dusenga nibakubite nibi dusaruye ndabihisha mu mwobo mfite iwanjye maze ukampagarara hejuru ngo ndi umunyembara ativuga ko ndi ikinyabari ntacyo biro gutwara marayika ati kuko ivuze ngo izagenda Gideyoni ati ariko rero uravunikira ubusa ntaho biramfata ngiye imana umbwira barayimbwiye bambwiye imirimo yayo bambwiye ibyo yakoreye ku nyanya bambwiye ko ikomeye yabaye irimo uru rugo ntabwo tuba turi agatobero kamani hari ahubwo subira yibwirize igira uko ingenza abantu bamenye ko dufite imana naho abamediyani bakitujogoroza bakitugaraguza gati twahinga bakarandura ati reba hari hakujya na hahinze ibirayi babirandura pinga ingano barandura ihene zacu bazi ntabwo turakuveba isubirireyo tuzemera ko dufite imana ari uko ijigakora imirimo muri rugo icya kabiri ikadukubitira abamediyani icya gatatu bakagwa ntibegura gatwe
icyaka bagatinya imirima yacu icyagata bagatinya abana bacu cyagatanga ibyo turi ibyo twejeje tukabirya ku mudendezo icyakare ntiturwara ubuheri nk'ababa mu myobo icyamuna inzu zigasimbura imyobo aho niho tuzavuga ngo dukeneye imirimo y'Imana mwemuretse gatoya mwemuretse mu buko bw'ikana yakoresha igihe gito Yesu yari abwicayemo yaraje araboneza araza bwicaramo niyo mpamvu mbabwira ngo twe dukeneye imirimo y'Imana abantu baratwerera bategereza ikinyobwa barakibura abantu b'abagosi baravuga bati twebwe rero dutangiye kwitangira nta muntu waba aratwerera ngo abure nayo ariwe abagabo baje gutaha ubundi akamubwira ati ariko rero ni ibintu batubesha biratanga ko mbona Mariya arimo abona na Yesu arimo ibyo bavuga ngo afite imbaraga akaba yaramuranditse bikaba bipfuye yamutashye asabamuse gato zareshya kikaba ihangane ntawuze nzakugurira ngo abafandi abagosi nkawe baravuga ngo aho kugira ngo dutahe ubutwe dutwerere nta kantu twabonye mu bu bari kutubesha ngo Mariya ari n'umuhungu wari turataje ajya arakoresha ubukwe azi ko abantu baravuga ngo ari kwicara buri mwe Yesu bakaravuga ngo ariko buri mwe Yesu buburamo n'igikoma cy'ibigori iyo nishanye ngo bari bategereje imirimo ya Yesu ko yari muze ngo baba barigendeye ngo baranyomboroka gato ariko haleluya ugende muhagarara ndacyabona ngo bahagarara hariya ngo barategereza ngo nihagire uzana agakese turasubira ko mbakunze mwavugira ngo imirimo ya Yesu yerekanwe kuri twe aturinde ku biciro by'umugani ko duhaze kubigira ko duhaze igisuzuguro ko hari icyo yakora mu iminsi ngo hakaba hari amazi bavomye ngo umwe araturumbuka aravuga ati aho kugira ngo baratwerere abagende kambashire kuri aya mazi basomeho ahari baragaruka barabahereza ati mwakire ngo bagifataho kuba barabimuteye bati ntabwo ari bitwa nk'umuntu yazanye miliyoni tunabisubiza ya mazi barayagara ngo nyiruko baravuze ariko sindapfa kandi Yesu ariyo nimumubwire agira akantu kamwe akora nihere ku biciro by'umugani ngo natumiye umwami ngo ubukwe bwanjegera ndi kuvuga Yesu uzuri ibyagupfiriye kugira ngo abantu bamenye ko ufite Imana kadutuze gatoya muramvugira ngo amen mubishoboye mwamvugira ngo amen ngo abaraje aja kuri ya mazi ati nk'uko bakugize urubwa bakakugira urw'amenyo ndi Imana igukuyeho ku biciro by'umugani ndayahumanu yabaranywa abasoma ati ngaho muhereze n'abari batashe baragenda barabahereza bati mwagize ngo Yesu aricara adakora ati nimufate muho mugire ngaho muntu baba baragarutse baravuga bati bujya bwa bukwe buri mu mwami ntabwo bwapfa kandi mwamahara umwami adufashe kandi atugire neza agaragazwa n'icyo akoze bakunze mwamvugira ngo amen nanjye ubabwira aha ngaha nari ndi iciro ry'umugani ariko data aranyongorera tumva uko mvuganye na reka ngo ukize hururu bwa bamenye ko ufite Imana ampako gukinga abantu umujiri iyo ntambitse numva ifiye ko nazanye umudamu ngo mbyare ubwa mbere ariko haleluya mbyara ivete ngwimu umwami adufashe ngo mbyare ubwa kabiri nshyiraho garasi mwihangane mwumve ntacyo muraba muri guhamagarwa na pasitori ndinyangara ndasenga ariko bakajya baramvugira ariko muraho ngo mbyare ubwa gatatu mba nkubiseho jeraritine ndanga ndasenga ariko ndamunuza ariko muri kabitsiye ntangira kuba pasitori nyirabako nkubitaho waka mbyara niyo yera nawe ndanga ndasenga imisozi ndayimara yegishwa ati ndindikiza ariko aho ngeze indi haleluya ari nzi umuntu umwe twaririmbanaga wavuze wanshiriyeho umugani aranegura ubwo aba muri kureba rero kanshiremo na mama wabo umwami adufashe kandi atigire ababaye mama wa nanje bagenda nsenga ibiri ndayinogonora ngo nkubiteho ubundi rero
muramvugira ngo imana idufashe banshizeho mana izaduha mama dufashe kuko bari batandatu dutangira kuba batandatu ngaho reka ngende ngo tugiye gusenga nkagenda muri karitsiye mu nkurikira tuje gusenga tukagenda uca muze mwese mujibirare genda mawa na mama wabo dutambika ariko tubicira ryunogani bavuga ngo yaga ngo arahanuraga ngo ariko we yari inaniwe mama dufashe kandi atugire neza iro mwicaranye ngo amaze imana irumva maze imana irumva umva abashumba bari kuvuga ngo agahungu kamwe mu bakobwa ijana bakamukwibaza iki mwiyicarire ndatuvuze njyewe ndi kuvuga imana yumva yo bakuvuze n'ibyo bakwatuye ikavuga iti mva ko mvuganye na nkurinze kuri iciro ry'umugabo nishobora navugira ngo amenga haleluya haleluya nimba eposi yasekereyemo eposi yafika yaga nora pe yapa San Fokiado, Imaniru. Irangi rangu fukufu kenyana. Ngiye kuguha gahungu ko gukiga abantu mushi. Satani kambwira ngo nunda zaza runuko. Gahungu azaba afite amazuru nkaya. Uteka kambwira ngo ngukishije kubicira by'umugani. Satani kambwira ngo ahubwo uzabyara babiri. Baba ko. Ijambo ndarikunze Imana. Irebaga amasengesho maze umugabo witwa Rugaju ariko haleluya n'undi witwa Samu uvuka kuri mwaya baranshorera banjana ku musozi w'ibuganyi naguze icupa genda ndumva ijwi rivuga ngo ugiye uri nyirabako uzahagara kuri nyirabahungu ngezeyo nja ku musozi w'ima mpamagara dati nti databuja nabaye iciro ry'imigani impano mfite ntibazumva bazimbazamo agahungu iyo negeye inka baravuga ngo mbese zizakwa ba iyo nguze isanga baravuga ngo izasigara mbona none ndagusabye ndenge muri karitsiye ubasubize abo turirimbana ubasubize abadiyakoni ubasubize abarimu ubasubize abapasitori ubasubize bose ubabwire ko uri imana ishobora kunkura ku biciro by'umugani mbonana na Vestina wa gatanu mutagatifu tujya kubyara muraho ngira umuganga witwa Diane wabaga muri Beteli nturandebere ngende kare nandebere uravuka ngende kare noneho baranyita Nyaminani ya nyabakobwa aragenda umukobwa abyara neza ngo njye ndumva ijwi riri kumbwira ngo uramwara naho ngeze kubwo gutaba bikuvuga imbaraga zirimo aya masengesho ntabwo ari ikidiho gusa harimo ibikorwa bikomeye harimo imirimo y'imana ishobora kugira icyo itwara sata kagukubitira abakukoba bakitonda bakamenya ko ufite imana igukubitira abakoba kandi ikabakubita itabakoze ibakubitisha imirimo igukore aho wasonze ibakubitisha uburyo bamenye ko ufite imana aho ubukwe bwapfiriye bakubitisha ubukwe bamenye ko ufite imana ababishoboye mwavugire ngo amen ndi kuvuga imana igukuraho ku biciro by'umugani uwitwa Diana baragafasha bakazana aravuga ati pastor ati senga ariko haleluya ati mana iguha umugisha kwihangana kwawe ngira ngo nawe ni umukobwa aje anyeretse ndebye muri Afurika ye ndavuga inda sante baba aje kumufata mutuze ubwo abantu bari bantegereje muri karitsiye ngo turebe ko arazana umwana nanjye ndamugurira n'ibyo ntaguze ndabikora ndiyemeza ngura n'imyenda kujya bandika inifomu ndavuga inzu zahava kanditseho ngo munezero promesa ndamuzamukana ntacyo ndavuga umuntu yapfaga kumva ngo yabyaye umuhungu akunama ntamubwiye ngo nama ayo yavuze agakicika iciro ry'imigani birashya iyo agiye ku ishuri mushoreye mugejeje ku irembo ababivuze barunama bati na nyina bundi twaje gusenga imana bantu basije mu bantu ba peruwa dufite ayo bavuga aho uvuka hari ayo bavuga
agukorera harayo bavu niyo diplome yawe barayivuga hari icyo bayivuga ariko mu ijuru hadima yakunzumyeho irashaka gukuraho igituma bagucira imigani bakavuga ngo nta mana ugira ababyizeye muvuge ngo amen itaje yohereza imirimo ubundi imana ibyohera mu kiguhaye iyo yicaye gusa ntikore bagira ngo nta mana ugira ariko iyo ugize ikigukore baravuga batafite ima babwire ko rusi yari afite ima ariko arahu ajyana na nyirabukwe bageze yimuhaho guhumba nyirabukwe aramubwira ati ariko nzakuba ubu za romansiya akababwira ati mwumve aho guhumba nyirabukwe akamubwira ati hejuru ye hari ikizagukore bamenye ko wasenze imana saa yine yari ari guhumba imana ikamubwira ngo nzagukura bakamubaza ngo ariko ntitwumva ngo nyoko ubukwe yakoreye ba urakoze wa akababwira ngo hahirwe uwihanganira wahari kurira kwarare ndavuga igikorwa kirimo aya masenge igukureho ku iciro ry'imiha uzatahe uzatahe haraka kadutuze gato uzatahe ufite igisubizo yahaye abakobaye bacecekye utavuze utabarwanyije utabaciriyeho imigani saa yine yari ari guhumba saa tanu saa cyenda yari atashe abwira nyirabukwe nyirabukwe ati wazibonye undi ati nazibonye imana ikamubwira iti ariko n'ibitari ingano nzabiguha akayoberwa ibyo ari ni ku munsi wa kangahe asubiye iramubwira iti uhumbe ntutahe arahumba uko ahumba agenda avuga ati ubuntu bw'imana butangaje nibwo bwankuyeho ndagushima yesu kuko yatekereje ko wari wakoze nzagushima nzagusingira uko ahumbira mubwira ariko murakoze murakara uyu mukobwa imana yaramukuye ndavuga iti ndagukuraho iciro kuba iciro ry'imigani kuvuga ngo warashatse arapfa ndaguha kandi kagushumbusha ugakinga abantu umujijo saa munani agira umukobwa yari ahumbye bowazi begeranye imbere ari kuvuga ati uwa murakoze mumanitse gatoya ashya rero yego katusome ijambo ry'imana mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice 16 umurongo w'14 igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice 16 umurongo ni wa 44 kubera ko twese dushaka ijuru ariko haleluya utwaje twese dushaka ijuru niyo mpamvu ntaravunika njyenyine ahubwo wansengeye naza hasoma ntago navunika njyenyine Ezekiyeli ibice ni 16 umurongo ni wa 44 mwana wa mama wahabonye ibice 16 umurongo ni wa 44 gusa soma uwo murongo dore uca imigani wese azagucira uyu mugani ati nyina n'umukobwa ni ubutarutana genda wicare uca imigani yicarire mwana wa mama wivunika iri jambo riravuze ngo dore uca iki mwihangane musubiremo uciki azagucira uyu mugani ngo si nyina si umukobwa si nyina si se mbega famiye yose ni iki bazaniye ijambo rivuga ngo imana ikurinde ku biciro ry'imigani kandi warasenze imana mwihangane muryakire nk'aya masengesho y'iminsi itatu ariko haleluya ikurinde ku biciro ry'iki kandi waragize ute warasenze
kugira ngo mubyumve neza nyemerera dusome mu gitabo cy'itangiriro ibice 20 tangiriro ibice 20 umurongo ni wa 14 itangiriro ibice 20 umurongo wa 14 arabantu bibagirwa vuba dusomye ijambo ivuga ngo Imana ikurinde kuba iciro ry'umugani kandi wararaye imbere y'Imana ukirirwa imbere y'Imana gatatu uzahava utakira iciro ry'umugani mbibatuyeho mu izina rya nde Yesu iryo jambo ririmo riravuga pastori kandi pastori nsigaye ndabona naryo ari izina rikomeye reba ikintu uzarinda uba mu ijuru abenshi muri mwe mutabaye cyo buriya kinarakomeye mwigipfusha ubusa rero ni amavuta menshi none mutarebye nicyo murebe iyo naturutse maze byose mubihwanye mumpa iminota mike mvuga iry'Imana yansize ku mutima ntabwo nje kubigisha rero njye ndabahanurira abigisha batambutse n'abandi bazaza bazigisha njyewe ndabahanurira mu izina rya nde rya Yesu ya iryo jambo rivuze ngo ikurinde kuba iciro ry'imigani umwana wacu witwa Nowa nawe arariririmbye ngo bakavuga ngo uzapfuta ikamyo nayimbwa ntanagishigisha kandi warasenze ngo ntuzaheka ariko iyitatu ifite ikivuze murakoze cyane nubwo hataba mwese ariko uyu munsi wa none iyi minsi itatu hari ikivuze icya mbere ishobora gukora ni ukukurinda kuba iciro ry'umugani abaguciraga imigani bagahindura babonye icyo Imana igukora murakoze 20:14 mu gitabo cy'itangiriro abimereke azana intama n'inka n'abagaragu n'abaje abiha Aburahamu aramusubiza ati Sara amusubiza no aramusubiza na Sara umugore we abimereke aramubwira ati igihugu cyanjye kiri imbere ya utura ushaka hose abwira na Sara ati dore mpaye musaza wawe ibice by'ifeza 1000 nibyo bizaba ibyo gukinga mu maso yabo muri kumwe bose ngukuyeho umugayo imbere ya bose utazabicira ry'umugani Aburahamu aramubwira ati nawe rero dore wari ingumba na famiye yose Aburahamu asaba Imana ikiza bimereki n'umugore we n'abajabe barabyara kuko Uwiteka yari yarazibye inda zabo mu rugo rwa bimereki bose abahora Sara umugore wa Aburahamu mwakire neza ijambo ry'Imana tunari hahandi Sara Aburahamu Imana yamukije ku biciro ry'umugani bamuha inka n'intama n'abaja n'abagara si Sara nawe imukiza ku biciro ry'umugani iravuga saba imereki nawe imukiza ku biciro ry'umugani tidoreweho nabo mu rugo mwari muzibyinda ariko uyu munsi mukirangiza amasenge mugende muheke mu bya dusoreza haleluya haleluya amen naturutse kurereka nsome menshi mumbabarire ariko igihe cyo nakijera ntabwo ndakora nk'utashe imana izavuga hari akanya kazahatamba imigani ibice 19 umurongo wa 24 n'uwa 25 imigani ibice 19 mu gitabo cy'imigani ndi kusubiramo kugira ngo hatagirirwa hasi navunitse ari zikigiye cyari cyaragutinzeho kandi uza
azashima mu masengo. Haleluya, haleluya. Dufatire adashima. Hari, erase. Haleluya, haleluya. Bibiliya yavuze ngo asabira bimera iki nabo mu rugo rwose. Barabyara kuko Imana yari yaramaze ibyo. Haleluya, haleluya. Ndigutangaza kubwira ko ingumba zaje guterana. Haleluya, haleluya. Ayo masengo hari icyo aremwe mu akuye koze mu kwa Mungu. Abumva bishoboka muravuga ngo amen. Sasoko. Oh, Sasoko. Hallelujah. Yakuba pastor. Sasoko. Data mu izina rya Yesu Kristo. Ubwire utarasenga. Oh, hallelujah. Turagushimye. Hari ikimana ubwishye. Sasoko. Yakuba data. Uze hari ikimana ubwishye. Hallelujah. Uwizeye ko akize. Asante. Uwizeye. Hallelujah. Hallelujah. Ko hari imiganisho. Sifa kwa Mungu. Sasoko. Are fokya ubyo byakoze gidiyo nabonanye na Maroko aragihe na tuburetse niza mu yirwirozo ndagetswe n'umwuka gushimira Imana kubyo ukikoreye ahanga Imana ishimwe uzana ituro ry'ishimwe utarebeye kuba ibi birakora bimvise bima ibi birakora abakoze kuri Yesu ntabwo ukabituriza hano kandi uragumye uhagarare hano maze kuziha guhesha umugisha mima. The fuck you are the Passiara. Hallelujah. Ijerahino tafakiyado. Bakumbe hore mi